ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe nguhaye ikaze wewe udukurikirana gatanu kuri gatanu udahwema kuba uri kumwe natwe amakuru atangira kugeza arangiye reka nisuhurize inshuti zanjye zigenda zinsuhuza nanjye kuri WhatsApp mbabwira nti ikaze kuri mwese abatuye muri leta zo z'umwe za Amerika mwumva neza ikinyarwanda mukaba mudahwema kuba muri kumwe natwe no kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi kugeza amakuru atari hivumbi ikaze kuri mwese abarundi ikaze ndetse ni murenge hano hafi muri Congo namwe tubahaye ikaze mukomeze mubane n'amahoro y'Imana Imana ibampera umugisha kuko mugure internet zanyu mukaza tukabana namwe muri Asia namwe ikaze ndetse ni Burayi reka twihute cyane noneho mbazanira amakuru atari hivumbi none ho nayo yakomeje kuvugwa cyane yasubiweho cyane cyane ni ngombwa kugira ngo noneho nanone ni ngombwa kugira ngo naya nyabagezeho mu buryo burambuye hanyuma rero umuriro ukomeje kwaka hagati y'Ubushinwa ndetse na Taiwan ariko cyane cyane nyirabayaza na leta z'ubumwe za Amerika nkuko nabibabwiye ko ntagira uruhande mbaho nababwiye ko ntari umufana uko mbonye amakuru niko ngomba kuyabazanira ni nabyo bigaragaza ubunyamwuga cyangwa gukora akazi neza reka noneho mbagezeho amakuru nk'aya ngaya Taiwan ndetse n'Ubushinwa bikomeje kuhindamo ikintu kimeze nk'uruntu runtu byo wavuga ko yenda ari intambara irimo ishaka kuba hagati ya bino bihugu bibiri murabizi ko kenshi Ubushinwa bwakomeje kuvuga ko Taiwan ari intara yabwo nguko byagenda kose ni segiteri yacu cyangwa umurenge wacu aho nta kintu nta gihugu na kimwe kigomba gutoza Taiwan kuba yakwitwara uko itari ati ibyo yakora byose yaba amategeko byaba n'amabwiriza cyangwa se nibindi byose byashaka gukorwa mu buryo bukomeye bagomba kubimenyesha Ubushinwa kuko ni intara y'Ubushinwa niko Ubushinwa bukomeza buvuga ibingi ibi nubwo bikomeza kuba Amerika yo ikomeza kwemeza Ubushinwa ko ikomeza kubwira Ubushinwa ndetse ntinatinya no kubivuga aharanguruye ndetse kanabyemeza ko Ubushinwa bugomba kureka Taiwan igakomeza ikabaho yonyine yigenga kandi Ubushinwa bugatanga umudendezo buri gihugu kikagira kwigenga ati ibintu byo gukomeza muvuga ko iki cyahoze ari icyacu iki gihugu cyahoze ari icyacu ngibyo bintu mukwiye ibyo bihugu bikwiye kubyibagirwa bikamenya ko ibihe bihindukana n'ibindi ngo ikindi ngo amateka ntabwo ariyo ibihugu bizakomeza kubamo mu yandi magambo y'amagambo Joe Biden avuga ndetse n'ubutegetsi bwa Amerika babasa n'abashaka kumvisha n'Urusiya nabwo ko butagomba gukomeza buvuga ngo aha hantu hari Soviet cyangwa ahandi ibyo rero ntabwo Amerika ishaka kubyumva icyo ireba nuko ibihugu byose bigomba guhabwa uburenganzira bikigenga ngayo nguko ku munsi w'ejo muri Singapore Roy Austin uyu ni ministre w'ingabo za leta z'ubumwe za Amerika bahuriye mu nama ndetse n'uw'Ubushinwa nawe ministre w'ingabo z'Ubushinwa witwa uwo nguwo niwe bahuriye aho ngaho muri Singapore hari inama y'abaministre b'ingabo bahahuriye noneho Roy Austin aba profise umwanya wo kugira ngo aganire n'uyu nguyu w'Ubushinwa wagira ngo abaperezida babo bose basaga naho bari babatumye ati nubona uw'iki gihugu uze kugerageza urebe ukuntu washobora kuba waganira nawe kuri iki kibazo wumve impumeko ye Roy Austin yari umugabo w'igikwerere w'igikara abagize gutya aritonze abayegereye uyu w'Ubushinwa bajya ku ruhande baraganira bavuga ku kibazo cya Taiwan noneho nibwo uyu mushinwa uyu nguyu nyine ministre w'ingabo z'Ubushinwa witwa uniryo mazina ye noneho nibwo bakomoje kuri icyo kintu noneho Roy Austin ntiyarya indi maramubwira ati mu minsi mike cyane twa perezida wacu yateganyije kohereza imbunda hariya mu gihugu cya Taiwan kandi rwose bigakorwa vuba ariko bihaye byiza kugira ngo tube twabiganiraho umbwire
mirire nkawe hari ahantu murabizi ko hari mu maboko yanyu uyurebye ariko murabyumva gute imbunda z'abanyamerika bagiye kohereza muri Taiwan nizihaza impumeko yabyo urabyumva gute murabizi ko bizaba uyu ministre w'ingabo witwa w'Umushinwa nibwo yahise avuga ati utararinda ujya kure undi munsobanurira ibya Taiwan ati mbere na mbere mugomba kumenya ko Taiwan ari ikirwa cya China cy'Ubushinwa ati ibyo ni ibintu mugomba kumenya ndetse Taiwan kwitagomba no kwigenga kuko si igihugu n'intara y'Ubushinwa yahise amuca mu ijambo amwumvisha ko ibyo bintu barimo bavuga byo kuzana imbunda muri Taiwan aramubwira ati nyakubahwa ministre ndabizi nakubashye turaganira gerageza ibyo bintu mu byikuremo kuko muramutse mutangiye kurundi kuzana intwaro zanyu muzizana hariya ndababwiza ukuri ingabo z'Ubushinwa zizahaguruka nta guteguza ntaki zitangire kubashoza intambara kandi iyo ntambara izakora ishyano aho muri Taiwan uwo ni ministre w'ingabo z'Ubushinwa yabwirije ukuri indi yabwije ukuri Lord Austin ministre w'ingabo z'Abanyamerika aramubwira ati ibintu murimo guhembera gukora muratuma bizana intambara itashobora guhagarara muri hariya muri Taiwan ati ntabwo bishoboka nta muntu agihugu na kimwe kigomba kohereza imbunda mu gihugu cya Taiwan ati igihugu gihembera kubikora icyo ari cyo cyose byanze bikunze turahangana nacyo uyu mugabo Lord Austin ministre w'ingabo za Amerika yagerageje guhendahenda uyu Mushinwa agerageza kumubwira ngo cisha make yatwumvikane twe tukubwire gahunda dufite kuri Taiwan kuko ntabwo dufite gahunda yo kuba twabatandukanya na Taiwan ariko kandi Taiwan ntabwo ishobora gukenera imbunda zo kuba hari icyo yashobora kwirinda cyangwa se ifite ubufasha isaba Amerika ngo twange kubuyihata ahubwo no kuba turi kuganira ibingibi nuko nashatse kubikubwira ubundi twajyaga kuzana bikora tutabibabwiye mukamenya ko izo mbunda ziri muri Taiwan ariko kandi mu biganiro bya diplomasi barimo biganirira ubwo bari bafasha ka break ni nka kwa kundi ushobora kuba mwari muri mu nama noneho ukabona umuntu wari umaze iminsi ushakisha mugahita mujya ku ruhande gatoya mukajya kuganira nkuko nababwiye ni Rwanda Paparazzi TV ni ibifite ikintu cyitwa amatoroshi ireba mu byumba by'abantu ikaba iri mu nama ndetse amakuru akorerwa aho hantu mu masegonda cyangwa mu minota byanze bikunze ayo makuru aba yamaze kugera kuri server za Rwanda Paparazzi TV bikaba ngombwa ko noneho ayo makuru tuza kuyasoma tuyaramburiye abakunzi bacu nkuko namwe mwese mudukunda natwe tukavuga duti tuzajya tubazirikana ku mutima noneho tubagezeho amakuru atari hivumbi noneho mu kiganiro bakomeje kuganira uyu Mushinwa yakomeje abwira Lord Austin ko bidashoboka ati rwose na perezida wanje yarabibabwiye byanze bikunze mwakagombye kuba ibyo bintu mu byubaha kuko ni ibintu bitapfa gushoboka iriya ni intara y'Ubushinwa twabiririmbye mu ndirimbo murashaka tuzasohora indirimbo tuyishira hangaha ati rwose ibyo muhembera gukora muri Taiwan byose mwabikora ariko ibintu byo kurunda imbunda mu hariya rwose biratumbira shoza intambara itazahagarara n'umunsi n'umwe hanyuma Lord Austin abonye Umushinwa yamubereye ibamba abona ko bitazakunda nibwo yegereye umuvugizi w'ingabo yegereye umuvugizi w'ingabo z'Ubushinwa uyu nguye nawe nta kindi kintu nawe yavuze yabaye nk'uvuga nk'ibyo umuyobozi we nanone yavuze uyu yitwa Wook Eya ni umuvugizi w'ingabo z'Ubushinwa noneho nawe aravuga ati ibyo ministre yakubwiye mu by'ukuri nta kintu nshobora kurenzaho uriya ni umuyobozi wanjye buriya uko byagenda kose we na perezida nibo bagomba gufata umwanzuro wo kuba babemerera kuba hari ikintu mushobora gukorana na Taiwan ati naho ubundi niba yavuze ko igihe cyose mwazana imbunda yakohereza ingabo zo kutangira kuharindira umutekano ubwo nyine yabikora mu yandi magambo umuvugizi w'ingabo nta yandi magambo menshi yavuganye na Lord Austin ahubwo nawe
yamusubije nk'ibyo ministre w'ingabo w'Ubushinwa yamubwiye ngayo nguko ibingibi byose impamvu byarakaje cyane Ubushinwa na magambo Joe Biden yavugiye muri Korea y'Epfo ndetse no mu Buyapani akomeza kubwira Taiwan ko igomba kwigenga kandi igomba no kureka no gukora ibishoboka byose kabuza Ubushinwa kukomeza buzunguruka mu kirere cyabo bakomeza bahazungurutsa indege z'intambara za fighter jet kugira ngo zikomeze kusimbikira mu kirere cyabo. Ibi byose Joe Biden yari arimo kubibwira Taiwan ngo yiyame cyane abashinwa babyumvise nabo bahaguruka nk'abariwe n'inzuki noneho bahita bahagurutsa indege mirongo ine zose bahita haciye icyumweru Joe Biden avuye hariya muri biriya bice noneho baravuga bati reka noneho tubacokoze turebe ko hari n'uwarasa nuza fighter jet yacu noneho barebe icyabujije mbwa kumera amahembe ngayo nguko ndibaza ayaramwe mu makuru nari nkuzani yatari ivumbi ntegereza mu yandi makuru noneho nze nkubwire noneho akari murori ndaje nkubwire noneho umupango w'Uburusiya n'Ubushinwa ukuntu bishize hamwe noneho narakubwire noneho na Amerika noneho umupango irimo irakorera Iran yo na Israel kugira ngo bayikubite bayimena gatwe reka twikomereka tukaruke mukanya.